mva muvandi sinabona imbaraga zo gukora ibyo bintu. Niyo byaba mu nzu zinahita nkanguka. Ngiye mfata umuntu ku ngufu koko. Kereke. Mana yanjye sinabirota sinanabitekereza. Umva mwana wikigira uko kuko namenye ikikugenza. Bibaye byiza uyu munsi ntiwarara muri uru. Umva mwana ibintu byo kwiyerutsa n'ibikora. Cyambere ntawe kugira ibyangombwa bitura. Nta kintu na kimwe cyemeza kuri umunyari. Umva muvandimwe natwe tugiye imiryango tuvuka. Nuko umuntu yisanga habi tuyikura bikanga. Nanjye sinishimye kuba nari kumwe n'umuryango wanjye. Gusa nkuko wabinsabye ndagenda. Warakoze kunkura mu ishyamba no kumfasha. Biriya byakora bake muri iyi si y'abantu. Man, reka ngire ngende hakika. Basi ndiye ko naza kubona aho navuye. Umva muvandi wizana kuvuga ngo ibyaho wavuye. Urahazi ahubwo hano wagenzwaga n'iki? Umuvandi si ngombwa kuvuga ibyo byose. Ibyo wankoreye birahagije kandi ni byiza. Gusa ningomeza kubaho ndi mu nzabikwitira. Warakoze buri kimwe cyose wakoze kandi uri umuntu mwiza. Umva mwana umenye ko akihishe mu ifu kavumburwa n'uyitetse. Ibyo wakigira byose uzagaragaza ukuri kwawe ku mugaragaro. Wiyiteho kandi ugire urugendo rwiza. Araza avuga buri kimwe cyose ariko aramutse amenye ko ari njye bihuriye byaba bibi kurushaho. Uriya mugingo ugomba kumutanga amukoresha yabyanga amwica. N'ubundi nawe agomba kujyana n'abandi nk'uko mbishaka. Amamagara abahungu banjye dupanga. Mbasha washatse kongeraho se mu rugo tugapanga ibyerekeranye n'akazi. Bose nizere ko nta kiganiro nyirana nawe manini ibintu. Man, ese ngira ikintu ninginga kuko muri iyi minsi nabonye kwinginga ari ikosa pe.
Kesi nshobora gufata umukaritasi ngo mwinginge na rimwe, ntibibaho, never. Ubwo se wowe uri kuvugira ku rukweto cyangwa ni mu gitekerezo? Ariko rubanda murijijisha, nimba tuva indimwe, nimba tutava indimwe si wamenya. Uziko wiyenze ugakabya? Bantu urumyo wiza kunsakuriza uri kumena umutwe. Faiza wagiye wiyubahamo gake? Urifuza ko byagenda ute? Basi reka mfukamire musaba imbabazi. Niba ari cyo naba narakoze, sibyo? Uzi ikintu numva ashaka kukubona wapfuye utari muzima. Ubu koko ndaziriki. Buri munsi sinaryama bitangiye kundeba. Faiza afite ikindi ashaka, ariko arashaka iki? Cyambere ni musaza wanjye. Icya kabiri niwe mukuru. Babona ashaka kuzanyica, ubutunzi bwo mu rugo bwose akabusigarana. Gusa byamugora. Mama aracyariho kandi ndamuzi ko atoroshye. Doda, buriya mwana rero reka dushyire hamwe twumvikane. Afite kuva muri uru rugo ukigendera cyangwa se ntabyo ushaka. Buriya reka nkubwize ukuri, sinkukunda habe na gato. Uri umuntu udasanzwe mu buzima bwanjye. Dora, nizere ko uri kunyumva neza cyane. Akuse Fai, njye na mama hari icyo twakugize ku buryo uhora utwanga buri munsi. Dona, nta gisubizo mfite cyo kuguha. Ahubwo bibaye byiza wahaguruka ugatumuka ukamva mu maso ukagenda. Reka ngende, kuko ndabizi neza ko nta kindi turi gupfa. Mereza kariya, na kariya, aho turirimba zo. dore mu rugo ndashima umuryango wanjye kuko ni abantu beza ku rwego.
dutegereze wenda azaboneka. Wese nta n'agakuru urumva kuko yaba akiriho basi. Agakuru heruka kumva pe. Ubuse koko umwana wanjye yagiye he? Ubu ubuzima nzabugumamo kugeza ryari koko? Imana tuzabona imwohereje. Sinzi ubu buzima igihe buzarangirira koko. Umwana wanjye ubu koko ameze uti? Ndi kwiyumvisha muri ngewe yuko ntafite amahoro, yuko umwana wanjye atameze neza. Ntuhangayike cyane, wasanga n'ubari mu nzira ataha. Igihe cyose gishize shange n'ubu ntabwo ndabyakira ko yapfuye. Umva we wivuga ibyo ngibyo kuko iyo mbyumvishe mpita numva nsubiye aho nari ndi ubushize. Oya we ntabwo Imana yakwemera ko wasubira. Mva nkubwire, iyo ntekereje ku mwana wanjye mpita numva ubwenge bugiye kabisa. Reka twirengere Imana tumushyirire. Ntabwo mbizi pe, ntabwo mbizi bitewe n'uburyo ndi kwiyumva, sinzi ko byashoboka. Imana iri umutima ukomeye kuri buri wese ko wasanga kiza. Reka dutegereze yenda Imana yabikora. Basanze ndi gufata akayaga hanze nanjye nkomeza hanze, reka tujye mu nzu. Ese ko watinze? Ubu bana umuntu agutumye ibintu atabishaka? Ntabwo natinze, ahubwo nuko nawe n'umuntu ufite ikibazo mu muhanda ndamufasha, ahubwo turanazana. Ndavuze ngo utugisohora hano naranakireba mu maso. Gira vuba. Ndi kuvuga ngo iki? Utugisohora gira.